Jire waramutse. Hello. Waramutse aho Jire Karangwa. Naramutse. Turi muri studio za Isibo FM turakwakiriye bimeze bite Jire umeze ute? Tumeze neza namwe ndabasuhuje cyane. Turiza ba Postinyo na Leonidas. Eh twakwikirije Jire Karangwa. Yego. Muvugize wungirije we. Jire rero bibazo dugufitiye ni nka bitatu turabanza tukubaze ari club licensing z'amakipe azasohokera igihugu deadline zagomba kuba tariki 30 amakipe yatangiye kubyaka cyangwa se yaranabirangije mbanze nsobanure ko deadline tariki 30 niyo kwandikisha ikipe zatsinze zikaba zizahagararira igihugu igihugu muri CAF ariko umuhango wo kwandikisha ikipe utandukanye n'umuhango wo kuzuza ibisabwa kugira ngo ikipe ibone uruhushya rwo gukina irushanwa rya CAF ni ukuvuga club licensing uwo muhango rero wo ubanzirizo wo kwandikisha ikipe mbere yo kwandikisha ikipe igomba kuba yujuje ibisabwa ubu rero ahubwo already nta nubwo ugomba kurindira itariki 30 waranarangiye bisigaye bikorwa mu ikoranabuhanga byarangiranye n'itariki 17 z'uku kwezi amakipe yombi hapi na polisi yo yamaze kubona ibyo byangombwa by'uko bujuje ibisabwa na CAF kugira ngo bitabire amarushanwa yabo hanyuma ubwo icyo twaba dukiba gikurikiyeho nuko Ferwafa ihita ibandikisha noneho mu buryo officiel n'ikipe zizahagararira u Rwanda muri ayo marushanwa ya Champions League na Confederation Cup iyo rero niyo byo bifite itariki ntarengwa itariki 30 z'ukwa gatandatu naho ubundi birebana no kuzuza ibisabwa nk'amabwiriza ya club licensing ibyo byarabaye byarakozwe hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga bwajeho uyu mwaka ayo makipe yombi akaba yaranabyujuje polisi ntabwo bayisabaga nk'ikipe y'abari n'abategarugori yamaze kubirangiza byose gusaba ikipe y'abari n'abategarugori nsobanure ko hari amahitamo abiri ushobora kuba ufite ikipe y'abari n'abategarugori ibarizwa muri strictire n'ubundi isanzwe y'ikipe y'abagabo nk'uko ngira ngo muri APR bimeze cyangwa se ufite amasezerano n'ikipe yindi isanzwe ibarizwa mu cyiciro cy'abari n'abategarugori kina amarushanwa azwi na Ferwafa ibyo rero ngira ngo polisi yahisemo ubwo buryo bwa kabiri hari amasezerano ajyanye n'ikipe ikina mu cyiciro cya mbere yuzuza ibisabwa byose biri mu mabwiriza ya CAF kuko nabibabwiye amabwiriza ya CAF atanga ayo mahirwe yo gukora ibyo byombi ku buryo rero ngira ngo ntabwo bajyaga no kubona uruhushya iyo bataba barujuje iyo kriteri cyangwa se ibyo kimwe mu bisabwa binategetswe cyane ko buriya mu bisabwa byose hari ibiba bitegetswe hari ibiba ari pratique nziza ariko nk'icyo ngicyo cyo kugira ikipe y'abagore cyangwa se kugira ikipe y'abagore mufitanye amasezerano y'ubufatanye yo guteza imbere umupira w'amaguru w'abagore aribyo polisi yahisemo ni kimwe mu by'ibanze bigenderwaho kugira ngo ubone uruhushya aha marushanwa mpuzamahanga ari amastade aba yemewe stade yacu amahoro yamaze kwemerwa ubu ngubu nayo amakipe yayandikisha yego yamaze kwemerwa stade amahoro kwakira amarushanwa yo ku rwego rwa mbere rwa CAF cyangwa FIFA bivuze rero ko ikipe yifuza kuwakinira ishobora kuyigaragaza nk'imwe muri stade izakiriraho imikino ariko bitanabujije ko ku mikino cyane cyane y'amajonjora y'ibanze ya Champions League na Confederation Cup burya stade Kigali PS Stadium nayo yujuje ibisabwa ikitujuje ni ukuba yakwakira imikino yo mu rwego rwa mbere kategori ya mbere ariko imikino yo muri rwego rwa kabiri kategori ya kabiri na kategori ya gatatu ariyo honyine habarizwamo amajonjora y'ibanze ya Champions League na Confederation Cup Kigali PS Stadium ishobora kuyakira nta kibazo ibyo ni bya Kigali noneho tujye kuri club licensing yo mu Rwanda amakipe mwamaze kuyasobanura ndetse munanagisha muyakoresha amahugurwa kuri ubu bazabikora muri systeme bamaze kuyiga neza barimo barayikoresha yego rwose systeme mwarabibonye kuva mu kwezi kwa gatatu ko twakoze amahugurwa yo kubigisha uburyo bushya bw'ikoranabuhanga dukoresha mu gutanga ibyangombwa no kugaragaza ko bujuje ibisabwa n'amabwiriza ya club licensing ku rwego rw'igihugu ubwo nashyirwaho na Ferwafa asibye ko CAF ari nayo yashyizeho nayo ivuga iti aya ngaya ni nyirankarengwa ku rwego rw'igihugu icyo ari cyo cyose nayo twayashyize mu mabwiriza yacu mu by'ukuri bamaze kubimenyera n'ejo bundi mu cyumweru gishize ngira ngo twakoze ikintu navuga nka refresher course nko kwibutsa uburyo ubwo buryo bukoreshwa ku buryo rero twizera ko deadline twatanze cyangwa se itariki ntarengwa twatanze yuko buri kipe igomba kuba yamaze kuzuza ibisabwa
irangwa ni tariki 8 z'ukwa 7 niba nibeshye twizera ko buri kipe izaba yamaze kuzuza ibisabwa hanyuma akanama gashinzwe gutanga ibyangombwa urwego rwa mbere kagakora akazi kako ko gusuzuma izujuje zigahabwa uruhushya izitujuje ntizihabwa uruhushya Jire iyo iyo tumaze kubona liste rero ya nyuma ubwo ndahita mbijyanira n'aho ndasinzi niba mwajyaga no kubimbaza ariko mbangira ngo wenda umuntu anabitange ho umucyo iyo tumaze kubona urutonde rwa nyuma ndakuka rw'amakipe yemerewe yujuje ibisabwa byo kugira ngo bitabire amajoranwa ya Ferwafa mu mwaka wa 2024-2025 nibwo none uhita anasohoka fixtures cyangwa se mu Kinyarwanda tugenekereje uburyo amakipe azahura ushobora kushyira uburyo amakipe azahura hanze utaramenya amakipe yemerewe kandi yujuje ibisabwa bijyanye n'amabwiriza ya triple licensing Jire hari ibyo tuba tuvuga ndetse n'ubu ngubu turi kuvuga biri technique niba ariko nabyita nk'ibyo ngibyo nyine byo kwigisha no ku kurikiriza amabwiriza nyine muwa mwarashyizeho cyangwa se kafi iba yarashyizeho ariko hakaba na reality noneho tuba tubona kuri tele niba ariko umuntu yabivuga ugasanga rimwe na rimwe nubwo mwashyizeho deadline nkuko ngukunda kuvuga kuti birashoboka ko ari tariki 8 ariko wajya kuri tele cyangwa se reality ukabona amakipe menshi muyo musaba ko azaba yujuje ibyangombwa ukabona na ukabona biragoye niba ariko nabivuga mukurikirana mute cyangwa se mufasha mute kuko iyo mwihaye gahunda byanze kunze amakipe ntayakurikiza bishobora kuba byabagora mukurikirana mute niba amakipe koko bazashobora kuzuza ibyo mwashyizeho mu bijyanye na reality tubona kuri tele ya urakoze cyane kuri icyo kibazo mu byukuri ko tubikurikirana niyo mpamvu no mu mabwiriza buriya yibigijemo neza ukabimenya tugira umukozi wihariye nta kindi kintu ashinzwe muri Ferwafa ushinzwe gufasha amakipe kuzuza ibyo bisabwa kuko club licensing ikibereyeho ntabwo ari ukwirukana amakipe cyangwa kugira gute ni ugufasha amakipe kuzamura urwego bagira ibintu bimwe na bimwe bagenda buzuza mu rwego rwa siporo mu rwego rw'ibikorwa remezo mu rwego rw'imicungire y'imari mu rwego rw'amategeko n'ibindi umukozi rero cyabashinzwe ni ukusobanurira gufasha gukurikirana abatujuje ababyujuje nabi abafite ibyo batujuje kugenda bibutsa abamenyesha ati iki n'iki kitabagihari ntituzaba hari sansi iki n'itabaje kubibutsa deadline n'ibyo byose birebana no gufasha amakipe rero rutumwita club licensing manager ku rwego rwa federation turamufite ubungira mu myaka ibaye 2 nicyo abashinzwe nabwo abashinzwe guca imanza cyangwa ku kurindira ko nta kipe itabyuzuza ngo duhite dufata umwanzuro iyo dushyiraho mu kipe ingengabihe tukabamenyesha ibyo basabwa tukabibigisha tukabibasobanurira no mu gihe barimo barabyuzuza muri cya gihe cyagenwe n'ingengabihe hakaba umukozi akakomeza gukorana n'ababishinzwe mu makipe kugira ngo babyuzuze ibyo bujuje nabi akabibutsa kugira ngo itariki ntarengwa izajye kugera mu by'ukuri buri kipe yarahawe amahirwe yose ashoboka yo kugira ngo buzuze ibisabwa banibutswe ibisabwa niyo mpamvu dushyiraho umukozi na focal point ubikurikirana umunsi ku munsi agafatanya n'abakibishinzwe mu makipe ibyo urabivuze ariko urumva hari amakipe amaze kugira ibirego muri FIFA nka Kiyovu Sport urabizi ko bayihagarikiye kugura abakinnyi mu gihe itarishyura ayisigari nuko izo zo zigiye zitarishyura zayomerwa club licensing birumvikana nkuko natangiye mbivuga ni amabwiriza agena ibirebana n'abafite imyenda abakinnyi nta nubwo ari n'imyenda y'abakinnyi gusa buriya abantu barabyitiranya n'imyenda ku bakinnyi abakozi n'imyenda ufite federasiyo nayo ugiye kumbaza ngo ikipe igira gute umwenda wa federasiyo wenda ikipe hari amande yaciwe ntiyatange hari amafaranga basabwa kwiyandikisha wenda akaba bataratanze n'ibindi ibyo rero iyo iyo kipe bigaragara ko hari umwenda overdue mu rurimi rw'icyongereza tubyita ngo ni overdue kuko umwenda wose ntabwo ari overdue ni ukuvuga ngo ni umwenda wagombaga kwishyura igihe runaka icyo gihe kikaba cyaragize gute cyararenze iyo niyo overdue payables ntabwo ari imyenda yose ni umwenda wagombaga kwishyura igihe runaka icyo gihe kikaba cyararenze most especially iyo bigeze no ku myenda ufitiye abakinnyi noneho dusaba ko urwo rubanza ruba rwarabaye rukanacibwa ku rwego rwa nyuma nta bujurire bubayeho ibyo rero nibyo dukurikirana wa mukozi nabwiraga mu kanya gatoya nibyo akurikirana nibyo yibutsa amakipe tukayandikira tukabwira ati mufite iki n'iki kitazatuma mubasha kubona
lisansi n'ibindi n'ibindi hanyuma igihe cyo gukora deliberation urwego rubishinzwe rukurikiza amategeko kuko tuba twarahaye umwanya uhagije n'amahirwe ahagije ikipe kugira ngo ibashe kuzuza ibyo bisabwa ibyo rero mbajije ubutazaba byujuje buri ya tariki navuze haruguru yateganyijwe mu ngenga bihe ubwo nta yandi mahitamo inge ya tariki yibutsije abantu ni iyihe tariki Ferwafa mwashyizeho kwiyandikisha tariki y'umunani z'ukwa karindwi nibwo muzamuhananje amakipe wayiyandikishije mu minsi ishize nyamara ibonye ko twasohoye karindiri yewe amatariki azaberaho twaza kuyibasangiza niyo ni tariki ntarengwa yo gutanga ibyangombwa yo kuzuza ibisabwa hanyuma hakaba noneho n'iminsi igira ngo ni itanu ikurikiraho urwego rwa mbere rushinzwe gutanga impushya ruhabwa bwo gusuzuma noneho za dosiye zakiriwe muri sisiteme bakareba uwujuje n'utujuje bagakora deliberation cyangwa bagafata umwanzuro hanyuma Jules Karangwa kuri icyo cya karandire na fixtures akenshi hajya hagaragara imbogamizi yo muyipanga muvuga muti kuba amakipe asangira ikibuga kimwe cya Pele Stadium se ku makuru mufite ni ikibuga kizakoreshwa sezo yose n'amakipe yariyongera ubwo hajemo n'ikipe ya Vision nayo ishobora kugikoresha ese ni cy'amahoro n'amahoro muragikira muri championnat kuri icyo cy'ama stade bimeze gute iyo muri gukora izo affiche ntabwo kiri kubagonga muri shwa kwiyo periza bihari sezo yose na stade amahoro murayishyiramo nkuko rero nidasa bibaza nta yandi mahitamo ntabwo ari nkaho dufite andi mahitamo menshi iyo mbogamizi ntabwo ari bwo bwa mbere tunahuye nayo tuwanahira nayigize muri sezo ngira ngo nk'ebyiri eshatu zishize kandi byagenze neza turayikomeza kuyizirikana kimwe mu bibuga tuzakoresha ariko mbanze nibutse mbere na mbere iyo bigeze muri championnat ntabwo federasiyo yari ishaka ibibuga amakipe azakiniraho federasiyo ishyiraho amabwiriza n'ibipimo ngenderwaho kugira ngo ibibuga byemererwe gukinirwaho imikino y'amarushanwa itegura hanyuma ikipe akaba ariyo ihitamo muri bya bibuga bitewe n'amabwiriza tuba twabahaye ikibuga cyujuje ibyangombwa hanyuma ikipe zikatumenyesha ngo tuzakinira aka kanya rero ntabwo kubera ko ya procedure twavugaga mu kanya gato itararangira sinakubwira ngo amakipe azakina kuri Pele Stadium munangana gutya azakinira anangana gutya kuko ni uburenganzira bw'amakipe nta mahitamo y'ikipe hari ikipe yashobora kuba ikinira kuri Kigali Pele Stadium ejo ikaza ikakubwira ati twebwe rero twabonye ikindi kibuga icyo twe tubusaba ni uko icyo kibuga kiba gicyujuje ibisabwa ariko murabizi iyo imbogamizi y'ibikorwa remezo wenda cyane cyane noneho biri ku rwego twifuzaho Rwanda Premier League n'andi marushanwa byo haracyari ntabwo biraba byinshi niyo mpamvu mu by'ukuri Kigali Pele Stadium izakomeza gukoreshwa nk'uko twayikoreshaga igihe amakipe azaba ahisemo kuhakinira ari menshi ariko ngira ngo mwari muvuze ngira ngo na stade amahoro niba nabumvisha neza yego nayo niba muteganya kwisa nayo ni ikindi gikorwa remezo twungutse na mbere y'uko ivugururwa murabizi ko twayikoreshaga ku mikino imwe n'imwe ibyo nabyo birumvikana ko hari icyo bizadufasha mbibutsa ko ni imikino 240 tuba dufite muri sezo cyane cyane ngo ndavuga kuri shampiyona y'icyiciro cya mbere wenda ntabwo nabagarantisa ko imikino yose yaberaga kuri Pele Stadium ijya kuri ku stade amahoro ariko nibura hari imikino imwe n'imwe ku bufatanye n'abashinzwe kuyicunga n'abashinzwe kuyikurikirana izajya ihabera kugira ngo tubashe gukemura icyo kibazo cy'ibikorwa remezo nk'ikitubera imbogamizi y'imigendekere myiza y'imikino n'amarushanwa aha ndumva bisobanutse Jules reka tujye ku cyiciro cya kabiri hari amakipe abiri yavuye mu cyiciro cya gatatu yamaze kuzamuka ariko hakaza n'andi mwahanye nk'ikipe ya Espoir mwakuye amanota bigahisuba ko yamanuka mu cyiciro cya kabiri ishobora kumanuka mu cyiciro cya gatatu hari n'ikipe zaseze harimo The Winners hakaza n'ikipe ya Unity yari yamanutse ayo makipe atatu eske mu cyiciro cya gatatu azavayo atatu cyangwa n'abiri mu cyiciro cya gatatu haza umubare w'amakipe azakina ibyo byiciro byombi yaba icyiciro cya kane n'icyiciro cya gatatu tuzawatangariza mu gihe kiri imbere ariko hari usanzwe wari uriho muri icyo gihe zishize ubwo kesi z'amakipe yamanutse vis-a-vis n'amakipe yifuzwa kuba yifuzwa ko yakina muri sezo ya 2024-2025 ibyo tuzabatangaza mu gihe kiri imbere kuko iyo hagize ikipe imanuka umubare wari warateganyijwe ukaba ukagabanuka ibyo byose ni ibyemezo bifatwa na komite nyobozi ya Ferwafa mu minsi iri imbere izabifataho umwanzuro itange umurongo tubibatangariza kandi amakipe menshi yagiye aterwa za mpaga zidasobanutse iyo ntimuzayigaho ariko yagiye anafatirwa n'ibihano cyane cyane ibihano birebana n'amande bacibwa ku bafatiwe ibihano
hanyuma ariko ku rundi ruhande usibye ibihano hakaba nazamo wabonye imaga eshatu muri sezo wahita manuka mu cyo cyo hasi sibye ko ntanu wigeze aboneka muri sezo. Jere reka tugushimire rero urakoze cyane. Urakoze. Aha, rakoze Jire Karangwa kumwanya haye Sibo Sports Sibo FM mu kigano cyacu. Ngewe mpita ninaga ngewe nkuko Jire afite iki? Wansinze jo ndoramira. Ngewe afite impungenge nyinshi. Wara oya impungenge zari kare warazo nawe. Nasanze ibikorwa n'abantu ndatse niwambwiye ati ibya kafu byo yadiri yatozaga. Nasanze nabyo ndari akanama kajya kubyigo. Nari nzi ko ari system hiti kurejeta. Iyo hiti kurejeta. System se nikoreshwa n'abantu. Sibyo ndo bavanga Nasanze nta kintu na kimwe Club Licensing cyakugonga kere kuvuze ko nta kibuga abonye urumva kandi nacyo ntiwakibura kandi kuko ibibuga ni bya leta nta muntu ugira ikibuga ubese ko ibintu byose nasanze nta nibyo kuringaniza ariko mfite umuntu kugira ngo ibi ngibi bizagutabizanye ibi gutabizanye ukuntu byose ari abantu ama technique iyo police ngo yagiranye ubufatanye na APR na APR umenya APR oya na APR na APR na APR na payeri na payeri nyine na payeri yagiranye ngo ufatanye na payeri ubwo payeri ni igaragara nka kinka na police yabagore navugaga nti Jire uyu twavugana gafite imodoka Jire rero mwana wa mama umuduga wawe ujyana mu kinamba kitwa autosave niho bayoza neza abanamba n'abanamba kazi wa mugani bayikora rwose bakayikora cyane rwose kandi nubona yarashaje ukaba wifuza kuyigira nshya ukavuga uti ndi umuvugizi wa federasiyo singiye uzajya ugenda mu modoka abantu babona ko gita kijyanye n'igihe tugezwemo inage muri keza and land cruiser shop bayivugurure bayigire nshya bayikore utu design bayishyiremo bikoresho bishya bayihindure ewana yake ugira ngo nivuye ku ruganda ugira ngo yambutse cyambo rwose ivuye mu nyanja ubwo rero basange hariya mu gatsata niho bakorera na barabiye barabafite ababihuguriwe babahanga babyize no hanze ubwo rero ni muri Kazandrand Cruiser Shop turi kumwe cyane muri iki gitondo.